hari ibintu rero byitwa bridal shower ibyo bintu bya bridal shower abajyayo yego bariga nibyo ariko uburyo buri muntu wese akwigisha ashingiye kuri experience ye kubwira ati abagabo bose ni bamwe ukagira ngo bose yarabatese nta gukora ngo kimushimishe ariko se turebe afande murangira cyeri ibyo yavuze koko arabizi cyangwa ntabizi none ariko se yagombye kubishingiye kukuri wowe uragiye ukamwanga umugabo n'umwana wundi uredi wamaze no kumwica mu mutwe na waragenda yikandagira nibwo natangira uwo mwari uramwubatse byahehe ako kandi umukumbi niyo mpamvu arimo aramurema mu bwoba cyane ubwiye umwari ugiye haruwo babajije ngo aramubaza aravuga ngo bagwa bose ni kimwe undi aramubaza ati uwanjye ameza ati wowe wigeze uba testing nayo ibangamira umutekano yendeye kubira afande murangira tseri yavuze ngo hari n'abavuga ngo abagabo bose ni bamwe ngaho abagabo bose ni bamwe none se urajya kumbwira ko abagabo bose ari bamwe nimba afite umugabo mwiza tubanye neza urambwira nimba wawe mwarananiranwa ngo muri cya gitaramo mugiye kubwira muri iyo bradishaho ngo agiye kwigiramo mugiye kumuhuguriramo yego aho kugira ngo umubwire ibyiza ahubwo ugatangira kumuca intege umugabo n'umwana wundi nutangira Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe Turabasuhuje mwese abakunzi abafana ba Buryohe TV aho muherereye hose ku isi by'umwihariko abo mu Rwanda hano mu gihugu cyacu abiburasirazuba iburengera bwaryo ndetse amajyepfo n'amajyaruguru ndetse no mu mujyi wa Kigali ariko nanone ntitwibagiwe n'abadiaspora duhereye mu gihugu cy'u Burundi Uganda Congo Tanzania kindi nibagiwe da ibyo nibyo gukomeza ni rwota amasimbi Amerika Uburayi Australia za Canada Ubushinwa icyo hose tuzi ko badukurikira bityo turabayambiriye mu mwami wacu Yesu Kristo yeah. ariko mbere yuko dutangira iki kiganiro nsaba utarakora subscribe cyangwa ugeze kuri YouTube channel yacu ya Buryohe TV bwa mbere nabanze akande subscribe ndetse n'usanzweho ariko akaba ataributse gukanda subscribe uyu niwo mwanya uyu munsi ni episode ya kangahe Sheri 282 uyu munsi ni episode ya 282 episode tugiye gutambutsa ntaho igiye gutandukanira n'ibyo mwiyumviye umuvugizi wa RIB mu gihugu cy'u Rwanda amaze kutubwira buri uriya muvugizi wa RIB Imana imuhe umugisha cyangwa cyane nyine komeza uvuge ikintu yavuze cya bride shower bride shower nziko mwese muyitabira cyane cyane gitsina ariko mbere y'ibyo byose reka tubanze tubegereze uwiteka ko kantu kari kanja ubuse twari ariko twa tutaragitangira neza n'ubundi bakunzi ba Buryohe TV reka Buryohe wanjye abanze atwegereze uwiteka kugira ngo ikiganiro cyacu kize mu mavuta kigire n'akamaro kuri mwe natwe ubwacu atubanze tu muce bugufi twubaho witeka itumye tugeza amasaha tugihume ko kabazi turagushima ko kuri Imana ishobora byose ibyaremwe byose byaremwe nawe niyo mpamvu natwe duciye bugufi amasaha kuko kuba twemere tukaba tugejeje iki gihe n'ineza yawe ntago ari ikindi twakoze kuko ababyutse bose ubu ntago ariko bakiriho n'abaryamye bose siko babyutse ariko twebwe tubashije kubyuka turagushimiye nyagora ku ngoma ushobora byose uri umukozi w'umuhanga turakwinginze ku butumwa tugiye gutambutsa iyi nyigisho ngere kuri buri muntu wese kandi n'abajyaga bayikora nabi bakabivuga uko bitari bahindura ahubwo bajye babivuga uko biri turagushimiye nyagasani turakwinginze ngo wicarane natwe Imana uduhe icyo kuvuga twebwe ntacyo twakwishoboza ariko wowe kuko byose ubishoboye
wino bicarane natwe utubere byose turagushimiye ni mu izina ry'Imana Yesu Kristo amen ya twagiye rero noneho wakomereza hahandi ntabwo tugiye kujya kure y'ikiganiro umuvugizi wa RIB murangira Thierry Afande yagiranye n'abanyamakuru bo kuri Flash Flash FM Flash Afande FM TV Flash TV Bride Shower uri kutureba wese arayizi arayizi ni ikintu kigezweho bagiye kurushinga so kurushinga kurwubaka Bride Shower buri wese azi ikivugirwamo azi icyo ibigambiriye ndagira ngo tuganire kuri kiriya kintu Afande murangira Thierry yavuze hari utuntu nkatungahe bavuzemo natwe nda ubwacu nka BTV Buryohe TV turibuze gushyiramo ibyacu yee koko nubundi twebwe dusanzwe tugira inama ingo zubatse abagiye harya abagiye kurwubaka yego ubwo urumva rero twebwe dushyize akarunoza ngendo biba ari sawa harakana Afande murangira Thierry yavuze ugasanga umugore mugenzi we cyangwa wegereye waje muri Bride Shower oya si no kuvuga ngo umugore mugenzi we nubundi Bride Shower birimo iki se sabagore ya cyane yego nubundi ni abagore nubundi ninacyo ninabo ibigambiriye ariko ugasanga wa mugore waje muri Bride Shower y'umuntu runaka aje araje abwiye wa mugenzi ugiye kurongorwa ati rero umugabo n'umwana wundi ako kantu muri ko kumva uwo mugabo n'umwana wundi ese wa mugeni ugiye kurongorwa aramwubatse ntacyo amwubatseho koko reka nkubwire wa mugore we urubatse nimba warageze mu rugo bikakunanira wikumva ko umugabo wese ari kwameze koko harabubatse yego ngo abantu bose ntago zabananira harabubatse banezerewe ukuri natwe turimo mu bubatse bakaba banezerewe n'ubese twaba turi gutanga ikiganiro tutanezerewe rero nje numva utagenda ubwira umuntu ngo umugabo n'umwana wundi cyangwa ngo umubwire ngo ntuzu umugabo wari we yego amagambo nkayo ngo ntuzu umugabo wari we kuko iyo utangiye kubwira uwo mwana uwo mukobwa ugiye kurwubaka uwo mukobwa si n'umwana ugiye kurwubaka bari umukuru yego kandi koko agiye kubaka kandi kubaka ni ikintu cyiza ni umugisha ni ahantu umuntu ajya yishimye ni ahantu ujya umubyeyi akanezerwa buri umwana wari yarangije kwiga akabona diplome ibintu byose akabirangiza buri umubyeyi nta kindi tuba dushaka ni uko akora ubukwe tukishima tukanezerwa hanyuma ubwo bukwe bujemo umuntu nk'uwo nguwo umwana agiye gukora ubukwe ngo muri cya gitaramo mugiye kubwira inama muri iyo Bride Shower ngo agiye kwigiramo mugiye kumuhuguriramo yego aho kugira ngo umubwire ibyiza ahubwo ugatangira kumucinege umugabo n'umwana wundi nutangira kumubwira ko ari umwana wundi azumva ko ari umwana wundi noneho ntajya mwisanzuraho ako kantu nabo namubonaho nikosa ahita avuga ati abagore ibyo bambwiye none se shere tugendeye kubira Afande murangira Thierry yavuze ngo hari n'abavuga ngo abagabo bose ni bamwe ngaho abagabo bose ni bamwe none se urajya kumbwira ko abagabo bose ari bamwe nimba afite umugabo mwiza tubanye neza urambwira nimba wawe mwarananiraro ni gute wamugereranya n'uwanjye bariya baba bitabiriye Bride Shower baba bafite ibibazo mu ngo zabo bitandukanye mu ngo zabo ugasanga bagiye kugira inama wa mukobwa wa mwari ugiye kurongorwa mu minsi mike bakamugira inama bagendeye ku bibazo byabo bafite mu ngo zabo ariko se birakwiye yahuye n'inshuti ze zikamubwira cyangwa ibyo yatoraguye hariya ibyo yakuye hariya ariko buriya ikintu cyiza nibakubwira ibyiza bakubwira ati mwana wacu genda wubake umugabo muzumvikane nimugahishanye jya wizera umugabo wawe nakosa umubaze byagenze gute ibyo bintu birubaka kurusha uko wamubwira ngo hari umwana we hari irindi jambo ngimukurikiye Buryohe TV ugasanga umugore arahisha udukonte aragira gute kubera iki kwa bwa mama mwamuroshyemo yego
none hari yindi jambo bakunda gukoresha n'abavyeyi nabo babyumviraho nabo bagira iyo defo ubwo nabo turababwiriramo hari yindi jambo bakunze gukoresha muri bride shower ngo ntazibana zidakoma na mahembe ngaho ibaze umwana ntaragera n'umuntu iryo jambo muri bride shower rirakwiye kubwira umukobwa ugiye kurwubaka ukamubwira ngo ntazibana zidakoma na mahembe ibaze uwo mwari uramwubatse byahe ako kandi umukunzi niyo mpamvu arimo aramurema mu bwoba cyane ubwiye umwari ugiye kurwubaka ngo ntazibana zidakoma na mahembe niyo mpamvu ashaka kugera mu rugo yego umugabo yaza yarakaye urumva nkaho wanamubajije n'umutima mwiza ati sheri wanjye warakajwe yandavuye mu kazi akagendera kuri bya bindi ugasanga mushinzeho we waje warakaye warakajwe n'iki ibiki akaba yanamukubita n'urushyi kubera ko yenda aho kubyanga mucurure ahubwo aje amwongerera umujinyi akaba yarakara akamukubita ariko uwo mugeni wenda urongoye vuba ubigenjeje gutyo aba yaragendiye kuri za nyigisho zirimo zitanga ubu cyane yakuye haha yabwiwe ngo umugabo n'umwana wundi ntazibana zidakoma na mahembe abagabo bose ni bamwe iyo uwo mudamazera cyangwa uwo mwari urwubatse iyo yamaze gusetinga ibyo mu bwonko bwe yes tayari bivuze ko azagendera mu rugo rwe azarwubaka agendeye kuri bya bindi bamubwiye nta n'ikintu ki nta n'ikintu umugabo ashaka gukora ngo kimushimishe ariko se turebe afande murangira Thierry ibyo yavuze koko arabizi cyangwa ntabizi none ariko se arabizi nanone hari ikintu yabajije ngo kuki Brady Shaw ziba ku bagore ku bakobwa gusa nimba ari ikintu kiza ntikibe no ku bahungu ako kantu ubundi twebwe abagabo nimba zivugirwamo ibyiza ko ntago dukeneye Brady Shaw ntago dukeneye uramuhuro ngo natwe tugirwe inama ese kuki biba ku bagore gusa yegora nimba koko biba ari ibintu byiza kuki bitaba ku bantu bose ako kantu nako gusa ntibadutera amabuye ngo turazamaganye ariko tumaze kubona ahantu henshi Bride Shower zigira gute zisenya ingo muri iki gihe ingo zubakwa muri iki gihe zisenya hari umunyamakuru wabajije afande murangira atsira ngubwo niba yavuze ngo ubu ngo izo Bride Shower ngo ntizibuze umudendezo ngo urwo rugo ntizizabuze umudendezo ntiziri kwangiza ingo cyangwa kwangiza ingo muri iki gihe aravuga ati zirazangiza natwe Buryohe TV cyangwa BTV turabyemeza ubundi Bride Shower ni ikintu cyagombye kubaka abo bantu bagiye kurwubaka ariko niba utangiye kubwira uwo nguwo ugiye kurwubaka ngo umugabo n'umwana wundi iki umenye ngo umuca intege erega ni ukumuca intege none se abamwangije mu bwonko erega reka nkubwire koko reka tuvuge ko ntazibana zidakomanya amahembe ariko niyo zaka zikomanya yenda hari igihe bakoze ikosa cyangwa ngiye nakoze ikosa ariko niyo kaba ariko kubera ko ari ibintu bamaze kugushyiramo uhita ubifata nyine ko mwagaba ari muri uhita uvuga muri Bride Shower barambwiye n'ubundi naje barakumbwiye bambwiye ko abagabo mudashoboka ari ku mwana murememe ikintu cyiza yes mubwire ko umugabo kubaka ari ukwihangana uguca bugufi n'ukumvikana ubundi kubaka ntago ari uguhangana ubundi imvugo zagombye kurangwa cyangwa inama zagombye kuranga abantu bari muri Bride Shower ugomba kubwira uwo mwana w'umukobwa ugiye kurwubaka ukamubwira uti ugiye mu byishimo n'ukuri ntago ugiye guhangana kandi ibyo byishimo ni wowe uzabirema n'uwawe uzirinde ibyo hanze uzirinde amabwire yo hanze wowe ubwawe n'umugabo wawe mwihangira ibintu byanyu ubundi mu rwubake ruryohe ruzaba ryohera wirinde guhisha umugabo yirinde ibigare wirinde ibigare ariko se uzaka kubwira ibi undaka kubwira ibi bira bintu bisenya urugo aha naho twe kuvuga wende bya Bride Shower gusa nubwo ariyo yari topic n'ababyeyi ababyeyi yena bagarutseho ugasanga nyirasenge w'umukobwa umukobwa agiye kurongorwa mu minsi mike cyangwa mama w'umukobwa ati mwana wanjye rero
uramenye nka bya bindi nyine burangira cyeri yavuze ngo mugabo n'umwana wundi ngo mugabo ngo yiragira ikicyura umugabo ngo abagabo bose niba ngo mwana wanje ngo ntazi baraza dakomana mahembe kandi wowe mubyeyi urumva utaroza umwana wawe mu mutwe kandi urumva utamusenyeye umubyeyi agiye kukubwira ayo magambo yose kandi ari we ushaka iki ashaka ko umwana we ajya kurongorwa arwubaka rugakomera ye nkaho ahubwo yaguhaye imigishanga guherekesha ibintu byiza amagambo meza yubaka umwana wanjye genda wubake kandi uzahirwe uzabyare ngo ubona ko aturugo n'ibyishimo urugo ni umunezero ukamurema mico kintu nagenda ziko urugo ari umunezero nahora nakabazo zihangane zitware gutya koko naho ntahana ibibazo bitabwo umwana wanjye uje utanga imbabazi n'umugabo yaguhemukiye wihutire kumuha imbabazi kandi nawe nuhemukira umugabo wihutire gusaba imbabazi mbese utuntu two kugira ngo abane azabashe kubaka neza urugo rwe cyane rwose sana kumuca intege ibyo bintu nimba mwabikoraga mwisubireho rwose bride shower rwose nyamuna ntituzanze ariko mugira ibintu bizima mwigisha abagiye kurushinga abagiye kurwubaka ukunda kuvuga kurushinga burya ikintu washinze tuvuga kanagati igiti ugishinze isaha n'isaha wakirandura ariko ikintu wubatse niyo mpamvu abantu bavuga ngo gushinga urugo ntago ari izina ryiza cyangwa ari ijambo ntago ari inyito nziza ni ukubaka iyo ikintu wubatse ushyiramo beto sima umucanga ibintu byose kigakomera bituma gikomera niyo mpamvu ni ukubaka urugo yes ubu se hari ikintu twarenzaho koko ndumva nta kintu twarenzaho buri muntu wese bagiye kunywa amazi nayanyweye ariko buri muntu wese mu kiganiro ntago yanyweye reka dusangire oya noneho nanjye ndafata rwose ibi bintu ntabwo dupfuye buri muntu wese yisuzume mu rwe ruhande twebwe dufite n'amakuru menshi y'ingo zasenyutse kubera bride shower cyane bitewe n'ibyo babwiriramo abagiye kurwubaka tureke wenda ibi afande murangira tsiri yavuze rwose twebwe dufite amakuru menshi y'ingo zasenyutse kubera bride shower zabanje mbere yo kurwubaka ibintu bababwira biriya bintu ntabwo ari sawa iyo umwana wanjye agomba kumuherekesha amagambo meza kuko wambwari buri muntu wese avuga ibyo yagiye ahura nabyo rwose njye najya kubwira umwana wanjye ngo kumanya amahembe gute ntarigeze nyakumananya nawe ni ngombwa se ngo ubimubwire nibwo mwaba mwarayakomanyije nawe nimba uhora uyakomanya n'umugabo wawe mureke agende yirebere urumva wimutongera birane n'umuvumo oya mu gusoza nyamuna abakunzi ba Buryohe TV cyane cyane abangaba bagiye kurwubaka bradisha ndabizi murazikunda muzitondere amagambo abarizwamo avugirwamo ameshi ntiyubaka uzaza kubwira ngo nyamuna mugabo n'umwana wundi uzaza kubwira ngo ntazi baraza zidakomana amahembe ngo abagabo bose ni bamwe uwo muntu uzamwima amatwi uzabone ko ari uburozi kuri wowe njye ndumva twasoreza hano turabashimiye bajye bava mu kigare ahubwo bamenye ikibajyanye cyane rwose yes ibihe byiza bakunzi ba Buryohe TV imana iduhane umugisha amen Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe.